vuba ndumva nishimiye kumva. Urakoze cyane kumva nishimiye. Alo, oui, ok, ntabwo nkumva, uzamura ijwi. Alo, wewe wahitunye cama. Alo, bagahamye kuri radiyo. Mubaze nta kibazo. Damascene ari iruhande rwawe. Ndashimira Imana nshuti yanjye. Nitwa Banda, muherereye yego nshuti yanjye. Nimero zanjye zancanze. Alo, alo, yagiye. Alo, uduhamagara silivupure, ntabwo kubipa byemewe. Uduhamagare kugira ngo iminota yacu tuyikoreshe neza. Dufite iminota mike cyane yo kubakiraho nk'itatu, ubundi ngo tukinjira mu kindi gice gikurikiraho. Alo, oui, ninde uri hehe? Nyamugari. Uyu mugabo usanzwe umuzi? Arabasha? Mubaza ikibazo kimwe wumva ushaka. Karame, karame. Indirimbo nshyashya imwe yitwa Ijya yemera ko bitugeraho, indi ikitwa Humura n'ebyiri. Hanyuma muri studio ndi gukoresha indirimbo yitwa ngo icyo uzaba cyo ntaho kicya. Murakoze cyane. Turabonye ikiganiro cya Himbaza. Mu minota dufite mikeya cyane, Damascene, ku kadomo n'icyo wabwira abakunzi bawe? Ikintu nabwira abakunzi banjye ni uko iyo urebye abantu benshi turi cyane cyane muri uyu murimo wo kuvuga Imana, duhura n'ibintu byinshi bitugora n'ibitunaniza. Nabasaba ko bakomeza kumba hafi mu bintu bitatu. Icya mbere, bakarushaho kunyegera, kumfasha mu buryo bwo gusenga. Icya kabiri, bakamfasha mu buryo bw'ibitekerezo. Icya gatatu, uko Imana ibashoboje bakanshyigikira mu buryo bw'amafaranga kugira ngo mbashe gukora uyu murimo nkomeye nta kibazo. Arakoze cyane, Damascene, kugera ku musozo. Ubutumwa buri kuza ni bwinshi, ntabwo naza kubugarukaho rwose ngo nzabusoze. Ndabona ari bwinshi cyane abantu bamaze kunyereza hano. Krizo Yesu ashimwe cyane. Nitwa burazaga bita bugenda. Nitwa Umumararungu, ndi hano hafi yawe gato cyane Musamvu. Ati umbabarire uze kumpa indirimbo, ndaza kuyiguha rwose, iyi ndayifite, ntugire ikibazo. Ndebe ku butumwa bwose mwagiye munyereza ni Paulin. Amahoro y'Imana abane namwe. Nashakaga kumubaza abahanzi ba gospel bajya bakorana indirimbo muri gospel, nuko ngo abantu mujye mukorana indirimbo bavugaho iki, cyane cyane nk'abahanzi mujye mukorana bakora gospel cyane, kuri ubu babona gute ubigiraho iki? Bo ni ukuvuga ngo njyewe ubundi muri ubu buzima iyo ngiye gukora gospel ngenda ndeba aba bahanga, numva hari icyo bamfasha, ngenda mbigiraho. Ntabwo nakinjira mu buzima bw'umuntu cyane, ariko iyo umuntu akoze ikintu numva kimuze ku mutima, mwigiraho ibyamfasha kugorora ibyanjye bitagororotse. Urakoze cyane. Reka dushyire akadomo, tunabashimira cyane. Nabonye ubutumwa bwanyu ni bwinshi, ntabwo nazabusoza. Fabrice ati Yesu nashimwe cyane Krizosomo aze kuturirimbira ku ndirimbo yakoreye Ishimwe yankoreye. Indirimbo imwe ni Fabrice Gahima. Fabrice Savura, urakoze cyane. Uyu ati Yesu nashimwe cyane Krizosomo, turakurikiranye. Ni Jean Claude ADPR Fukwe. Mbwirira Jean Damascene uti Imana ikwagure, kandi Kirizo nawe Imana iguhe umugisha ko wamutumiye. Thank you very much. Urakoze cyane. God give you nawe. Urakoze cyane kabisa. Ati amakuru yawe Krizosomo umbwirire uwo mugabo, turabakurikiye cyane kandi turanabakunda. Uw'Imana Emmanuel, ubutumwa bwe ndabufite ni nk'ijana. Ati tonto turagukurikiye cyane, kandi umugoroba mwiza cyane. Ubudusubiza Damascene ni Pacific w'umuhanzikazi n'abandi. Ngira ngo munyihanganire gato, tubigenze gutya. Ubundi turagushimiye cyane. Murakoze cyane. Uzashaka undi munsi ubohotse uze tuganire. Murakoze, nanjye ndabashimiye. Kandi Imana ikomeze kubagirira neza, buriya nakagaruka. Ye maze bakatonda. Hanyuma wenda ndimo gusoza, hari abantu nakomeje kubona banjya akara bambwira bati dusuhuze, dusuhuze, dusuhuze. Ndikubona
reka mpere kuri uyu muntu uri kumbwira ngo nimero ngo ntiyayibonye neza nyimubwire nihuta ni 0 7 2 74 57 160 ndumva yifashe hanyuma ngenda ndasuhuza abantu bose bo ku mudugudu wa Kansana abarinzi baho ndetse n'abakristo aho ku mudugudu w'Inyamugari akuzazanira korali yaho na korali nabonyeje mu giterane yandi yari yambaye neza cyane bari bose ba bitegureze uzabazanira tuzaza muri iki gitaramo dufite umwanya ngasoza b'Inyamugari ku mudugudu wa Gituku mudugudu wa Gituza muri Sake ndasuhuza executive wa Karemo n'umuryango we ndasuhuza madamu mbese abakunzi banjye abantu bo ku murindi wa Nasho abantu bakire mahama abantu bangororero rubavu abantu ba Butare abantu ba Rusizi na Nyamasheke abantu bari kunyumva abakunzi banjye batandukanye mugoboka Jean Claude Kigali na wa muhanzi weje twari kumwe nawe ari nabimubwiye ndizera we kucyumwera zazuri ya biva muri umwe eh biva muri umwe gwezo tuzakuri kumwe kucyumwera samoya ya ndabasetura gushimira imana kurinde ndabashimiye bye bye.